Uyu si umugani, ni inkuru yumve. Umubyeyi wasabitswe n'amaganya adasobanuye amagambo yiyambaza inganzo. Uwo mutima w'urugo wasenyewe urugo n'umwari yagize inshuti y'umuryango, niwe wampaye iyi nganzo ngutuye uyu munsi. Uwo mwari w'umuhemu babyirukanye cyane, akagira amashagaga, akitwa Simbikangwa. Atinya imbizi byose, dore ubusirimu bwamutangiriyeho rirenga. Uwo mwari Simbikangwa akamugwa mu ntege yo mu mihanda yabahinduye barobewe, bakaba batakigira ibihaha mu nda. Uwo mwari akagira ikimero cyiza kimeze urumeza, bose basageho bagata izabo, nguko uko bazisenye ndeba. Nuko umwe mu babyeyi yitegereza ingendo y'uwo mwari, ariko natwe turangaye, atera hejuru cyane ati: "Rwanda uragana hehe? Erega ibijya gushya birashyuha, kandi ibijya gucika bica amarenga." Uwo mwari uko atera intambwe asohoka iwabo agana iyo mihanda yahariwe tureba gushaka ikiraka cy'umugoroba, dore ko ibiganza bye ari sacyoya. Yarakomeje aragenda, inzira imubana ndende, ati: "Reka mpinire aha iyi irampombye." Nuko uwo mwari agana imihanda yo mu kirere, izo mbuga zose azogoga bareba. Erega uwo mwari ni umuhanga cyane, nk'umuhanga arisigaho mama. Azi kubacanga bagacangamuka, bagata izabo bakabebera, ngo rube bawufatiwemo rwose. Yarabanje yiyegereza mawe, ati: "Inshuti yanjye baruta bose, kandi iyo ndi iwawe numva nguwe neza, ujya kwica ubukombara bwa gaza." Mawe nawe ati: "Mbonye umusangirangendo rusangira byose, atibagiwe n'akadaribwa." Yaramwinjiranye aramwogoga, ariko amwogeza cyane, dore umwari wacanye ku maso. Bwarakeye ntiyamuca iryera, ati: "Mwari uri hehe ko irungu ari ryose?" Amusubiza aseka cyane, ati: "Humura shenge, hanagura uryame, karyoha gasangiwe." Erega ubwo mawe ntiyamenye ko umusimbura yaje. Arongera aterega kugoheka byanze, "Nyaboneka mwari, irungu ni ryose, umwana w'amaboko yazimiye, ntabara." Ntabwo umwari yamufurebye mu gituza aho aturije hagati yayo, urumva wo mu rubingo nzakome. Uwo mwari akazikina neza, akagira uwafurebye umumenyera urukweta, akagira asagiho umumenyera iryo cumbi, ntibagiwe nzi ko wagumunyererana muri ibyo bihanamanga, erega byose ni umunyenga. Bwarakeye Sagihobe wareye mu ibanga rya gihanga, ati: "Kwinyagambura byanze, ariko uramenye mwari, ubahezeyo bose sindi tayari, ntunsenyere urwanjye, ceceka yewe ryatahiyemo ahubwo kanura cyane." Naho nyamwari arabara konti, ati: "Tuza wagezemo yewe, kunyagambura si ibya none, ahubwo tangira uyabare neza, mutego wafashe inkwari." Ubwo iryo banga rya gihanga yemeranije na mawe kuzarisigasira iteka, Sagihobe baryinjiremo akabwera, Sagi mu bwera bweje. Yamumeneyemo agataba, amutubura ubwonko burenga umurongo, aturumbuka mu rugo rwiwe. Ubwo Sagihobe abaho bagiye tureba, uyu mwari si umuntu ni imyuka ni ukuri. Yahereye Hazimara na Dada wabaye irubeba, agata urwo yambaye agakurikira imbwera. Mawe nawe nibwo asubije agatima impembero, atangira ibyo kuboga runona, ariko yiyibutse ibitereko yasheshe, umutima w'urugo uraba maso. Bwarakeye uwo mwari ati: "Yewe Gasagihobe, fata inshingano zawe." Arongera ati: "Nawe ga mutima w'urugo, tura tugabane n'iwangu umeneraho. Ibanga ryamenetse kera w'impeza mu rwanjye, sibwo barusangiye se?" Sagihobe ngo abyumva bahiye Sekadegeri cyane, ati: "Nyabuna nyamwari tuza tubyaranje, ariko byamenetsemo inshishi, ceceka rero." Biba bigeze mu nteko, ikinyundo bagihamije ameza, bamubarira neza. Erega yatangiye umwana n'inkundi, uwanze kumva ntiyanze kubona. Umutima w'urugo nawe ati: "Sinatatiye igihango nyakubahwa, ikinyundo gihatabe meza, simva aha ntagatanya." Erega iyo nyagwa asaba cyane ni wa mutungo, urusaku ruba rwinshi muri iyo nteko, ngiki ikinyundo gisubiyemo ndeba. Sagihoba ataha ahobagira cyane, ubukene buramutashye. Nitwa Jeanne Umunezero.